koko nzakora iki ngo uriya muhunga nkunde? Yewe Semana ni iki nakoze koko cyatuma umunyima ko mukunda? Cassius ndamukunda cyane pe. Mani kuye kumfasha ikana bari kandengera. Ko nsenga amanywa na nijoro wa Mana we, kuko wanshubije. Igihe wabyandenze. Urakoze kudusura ngira ngo famille yanjye irabinezererwa. Umuryango wacu ni umuryango wa Gikristo, ntabwo bakunda kuhita bagaragaza amarangamutima y'uburyo bishimiye ibintu cyangwa ngo bahita babyereka umuntu akiri umushyitsi, ariko nkeka ko ninsubirayo biraza kubanezeza rwose kandi wakoze rema. Kashari nyine nawe ndagukunda, nishimiye no kuza kugusura, byanejeje cyane. Wakoze kandi nicyo kintu nkoreye mu buzima numva kiraneje kandi bigiye gutuma nkomeza kubitekerezaho uburyo numvaga uri inshuti yanjye noneho birikubye. Kumenye iwacu nanjye nzamenye iwanyu kandi bizatunezeza. Muri business sha biragenda mwebwe? Twe turaho ngaho turakora buhoro buhoro ni rwo rugendo. Nzaza kureba muri iyi minsi. Sha reka nze nkureke ndaje tuvugane gatoya. Murumuna wanjye yabaye iki? Ndabona afite agahinda, ndabona yihebye. Byagenze bite? Kanze murebe. Sister wabaye iki? Kumbona wihebye wikunze ntukirya, dore waranananutse n'ukuri. Byagenze bite? Ko kera baza gukambira ikibazo ufite nka kumva nka kugira inama. Byagenze bite kutakimbwira? Shawirira. Ndakwinginze mbwira iki kuvunira umutima nkugira inama sheri sibyo? Kirema. Cassius ari. Cassius rakijeho umukobwa Sanya. Nazi mubwire mwese ndashaka. Mwese muzemera. Mwese na manike. Mwese muzemera. Umbwire nukuri bizi ko ari ngiye mwene nyoko wenyine usigaranye. Ihangane nukuri. Reka nicara umbwire iki kubabaje. Kandi mfite umwanya wo kuguha. Sibyo urabizi ko nta mwanya nigeze nkuburira. Kandi umbwire n'ahantu hamwe umpishe kugira ngo mbashe kukugira inama. Sister ntabwo byoroshye. Ntabwo byoroshye kubivuga. Ihangane. Ntukihebe Imana igihari nukuri. Mbwira. Urabizi nta kintu naguhisha. Kuri njye biri kumbona pe, ntabwo binyoroheye mu mutima wanjye. Urabizi wa muhungu twakundanaga nyine mbere kuva kera twiga segonderi bita Cassius. Ndamuzi.
sisita ndamukunda cyane ariko ikibabaje we ntago nkunda. humura nagira ngo ungire inama nk'umuvandimwe nimba nakomeza guhatiriza cyangwa nabivamo kuko biri kumvuna. mva nkubwire mwana wa mama, ntago nzi ibiri mu mutima wiwe, gusa icyo nzi cyo bitewe n'ukuntu mwakuranye, ubuto bwanyu mbuzi n'urukundo yagukundaga. Ndabizi ko ari satani ushaka kubateranya, ndabizi ko ibyo ari mubi atari byiza. Humura wicika intege, ntago yari yashaka umugore ngo yamwambitse impeta, aracyari umusore. Humura rero, rwana intambara nziza, ujye wereka Nyagasani, intekerezo zuzereke Nyagasani. Icyo nzi cyo igihe kizagera aboneka ari we mugore umukwiye. Ndabizi ugerageza gusenga uko bwije n'uko bukeye, ntucike intege ngo nuko ibyo urebesha amaso yawe, ntucike intege ngakubwira nabi. Uriya ni umuntu. none se Kasiyo, mu by'ukuri bite byawe, bite n'uriya mukobwa? Ntabwo twabiganiro bihagije cyane rwose. none se uri mu biki, bimeze bite mu by'ukuri? Hari ikintu nakomeje kukubwira mbona ntabwo ubyumva neza, ariko hari ikintu nshaka kubabwira. Uko abavandimwe mu minsi yashize twigeze kubishwanira, ariko icyo nashaka kubabwira nagira ngo mbabwire ko maze kuba umuntu ukuze cyane wo kwifatira imyanzuro yanjye. Njye sinshobora kugendera ku myanzuro yanyu cyangwa ku byifuzo byanyu. Narakunze uriya mukobwa, naramukunze. Niba ahubwo ari nacyo cyari gitumye duhamagara, numva nta mpamvu, nta mwanya twamarana hano, nakwikomereza muri gahunda narindimo. Numva nta mpamvu yo kubitindaho. Grafre, ibyo uvuze ni ukuri, kubera ko Cassius ari mu buyobe. Numva ko nako, kubera ko uriya mukobwa ni umunyangeso mbi cyane, bikabije cyane, kuko afite ingeso mbi zitari nziza hanze, n'abamureba n'abo bagendana, naho akunda kuba ari henshi. Na sister arabizi, ariko nawe arabizi uko bimeze. Ukuntu uriya mukobwa nta gakiza ke rwose. Subizi Cassius, ushaka kwemera ibyo tukubwira, kuko Tasha ni umukobwa muberanye. Umusore umuhana avayo n'umuhana ajyayo, ariko kandi ntidukwiye kumureka, ntidukwiye kurekera ngo tureke agumye ayobe tumureba. Dukwiye kumuba hafi tukamugira inama. Cassius ukwiye kumva. Uzashaka undi muntu mwiture mu mushingira, nsige musore uri muri ratore wenyine, dore na Clement arahari ari gukura. Uzamumuhe amujyane, nge ntabwo ibyo nabivamo. Uzatinda kubona kwibeshye Cassius. Ubona ko cyagenda nakubwiye ko umuryango wanjye uzakwishimira. Ntabwo bigeze babyishimira. Mvuyeho maze gushwana nabo. Ibaza abantu bari kumwe ngo hari umukobwa wanyiziritseho buri munsi. Ni kururu. Mwese bashaka ko mu bantu utamukunda? Ntabwo mukunda nyine. None kandi narabikuye ni wowe nkunda, nta wundi muntu numva nkeneye mu buzima bwanjye. Rero ubabwire ko ari njyewe nyine. Nese ubundi ko bashaka ngo umuntu ukijwe waje ukiyoreka ukaza ukakizwa basi kugira ngo babyemere. Shaka gukizwa se sinzi nyine, nzabitekerezaho numve. Nukuri reka nkubwire, uje mu rusengero ugakora ibyo bashaka ugakizwa. Kubera ko nkunda naza cyane. Amafaranga turayafite, nk'ubugiye nyine ubwanjye mfite miliyoni zigera muri 50 zishobora kuba zinarenga, sinshatse kubigusobanura byose, ariko nta kibazo tuzagira mu buzima bwacu. Ubyumve nta kibazo uzigera ugira. Nyine nanjye ndeba ukuntu naza mu rusengero. Impamvu wowe kudakijwe rega no kutaza gusenga, waje ugasenga ukamanika za haleluya, ugazamura ibyubahiro yabitsamurwa mu rusengero, nawe bakora nk'umuntu ukijijwe. Ngwino, nta kibazo cy'amafaranga gihari, nakubwiye amafaranga mfite ayanjye kandi niyo yawe. Gusungu biragoye ko wenda hari icyo nakumarira, kubera ko gusa nagufasha ibisanzwe, ariko
nkorera icyo kintu byemere uze mu rusengero iwacu. cya gihungu ejo twari turi kumwe kiri kumbwira ngo ninkizwe ngo iwabo ngo nibanshaka ngo ninkizwe ngo nibwo bazanyemera, ariko cyangwa ko gifite ya mafaranga. urashaka kumbwira yuko kuri konti miliyoni 50 zose zikiriho? Ziracyariho neza gutya, ziracyahari. uvugishije ukuri kw'Imana ziracyahari. umva mwana sanyu uriya mutipe ni soni nyoko niki umva ari amafaranga turayashaka sibyo yake. wajya ureka kuzana imitete aho ngaho, wakubwira intumwa ya Yesu ku mafaranga ntabwo wabaye ngo gukizwa. nagaze ibyo bideye uraza gukina kuri miliyoni 50 ngo urumva ayo mafaranga ari make. Ariko reka nikirishwe kugira ngo tuyarye, cyangwa se nyine nkomeze muryoshye. Ari umutipe wanjye kandi ndabizi ko iyo gihe ashobora kubikora mu buryo bwose. ahubwo byibura mu masaha 28 njye ndifuza ko diriba yamaze kuba icamo neza nta kibazo. Nta kibazo rwose, ukuntu bimeze turayarya. amasaha 28 tipe ari kumusaba gukizwa, urumva ibyo bintu byashoboka? Gukizwa se ukugenda ukamubwira ko wakiriye Yesu hari ibindi? No kugenda nkabimubwira nakiriye Yesu. ahubwo basaba ko bajyana mu rusengero. reka mamagare wa mutipe wawe. Muhamagara wowe utumenyere gusa ugenda uganire n'uramushenzi w'imbwa ngo n'umusore. Derek uri hehe? umva ndagushaka mu minota byibura 5 wowe ngezeho. Suguje mu biki ngwino tuvugana. Usanze nari ngiye, ngwino tuvugana. Nende kugusura. Nyine ngwino tuvugane nta kibazo. Usanze nari ngiye kandi ufite gahunda yihutirwa, ngwino tuvugana. Wateje akavuye mu rugo buri kanya tasha umukobwa mwiza, ariko wagira ko kwiyorobeka kugira ngo udatuma abantu bahora bumva ko uri umuntu w'igitangaza. Ariko Cassius kankubwire ko twiganye segonderi dukundana uranzi cyane. Yoroboka gute naye nagutukana nakubwira nabi, hari umuntu ari nabwira nabi. Nyine wafatanya nkiri umwana ntarasobanukirwa, ariko giye maze gusobanukirwa njye nawe umukuru ninde? Cyarako cyagiye twarabana twese. Nubwo nkurusha imyaka 2 cyangwa 3, ariko ntabwo kankubwire Cassius sibyo. Ibyo bavuga byose ngenda gukunda pe. Ndagukunda, urukundo nagukundaga kuva kera turi abana tukiga segonderi na n'ubu ndacyagukunda. Tashareka nkubwire, njye nakubwiye ijambo rimwe, nawe ngo niba unkunda kuko twarakundanye byigeze kubaho. Noneho ndapemba numva umutima wanjye nta wundi nahari. Ibyabaye kiriya gihe dukundana reka tubitegereze bizongere bibi, ariko wishaka gusunikiriza ngo ushaye ngo byongere bigaruke nona, ntabwo ubu byakunda kuko ntabwo bindimo. Ubu hari ubundi buryo ndi gukundamo, hari uburyo ndi kwiyumvamo urukundo bitari ibyo ngibyo. Ese ubundi urukundo wankundaga rwagiye Cassius, wamba bari ukaruhura umutima wanjye ukanyakira ukanyumva, waretse kumva nako kumbabariza umutima ko nkukunda. Ariko Tasha uri aha n'ikindi nakubwira, wewe wikomeza kumbaza ibintu byinshi. Wowe ufite gutyo ngo tegereza igihe kinini ngende nuze. Very good. Wowe tegereza kugeza ryari nzakubwira. Ariko uyu ukuntu twakinaga, uribuka ukuntu wanzaniraga shokora byari byiza pe. Ni nanjye wari ubishyushyemo mbirimo cyane. Ndetse ko wari ubishyushyemo ukaba waragiye waretse nanjye. Nuko imbabara ndi busy mu bintu by'urukundo, mbabara rwose nzakubwira. Kuki ushaka kumfatirana ndi busy? Urantiza urugo aba bro bose ba sister bose Tasha narahemutse, mbabara ndi kwihuta tuzavugana sibyo? Kandi humura. Twari tumaze kuvugana kandi ndabizi ntabwo yicaga. ngo yahageze. Umeze gute? Bosa ko kazi kameze gute? Ari mbwa y'umusore ifite miliyoni 50. Ndashaka yuko tuzirara. Miliyoni 50. Biroroshye cyane. Ariko zose ntabwo ari izawe, harimo 5 zawe. Ubundi akazi kagakorwa ku murongo. Bose babizi dusanzwe dukorana mu buryo butandukanye. Aka ntabwo ari akazi. Cyo ngiye nshaka ni gutya. Cyo kiduhuza.
ubundi se urumva naguhamagaye kugira ngo ukankorere ku buntu? Shaka dukore akazi karangire, uwo muntu aba hehe ari hehe? Ahubwo icyo nicyo wakabaye wambashije imbere ya byose. Ni akazi dusanzwe tuziranyeho, dusanzwe tuzanye mu kazi, ntabwo ari ibintu bishyashya. ndabona ari sawa. gute se kandi Sinahuye gahunda y'uko wazategereza se, ndabona bimeze neza. kandi we yaje kureba kandi we yaje kureba Ikintu gihari, weho ugomba kumuhamagara ukamubwira aho uri, siko bimeze. Numara kumuhamagara nanjye ndamenya uburyo mbikora, sibyo? Kana akazi kanjye, urabyumva? muhamagare none Weho fata telefone umuhamagare, ubwire sheri ndi hano na hano. Nibura mu myaka 5 naho yawivuvunika naje turahura ku muryango rero naje kuramura twigendere komeza umerekeze nigendere. sawa nta kudeka umeze muherekeze ntazi nari mukumbuye rero nanashaka akirafasha telefone. kuratubereye hari ahantu nshaka ko unsanga nagushakaga cyane ndagukumbuye cyane